tujye kuvuga rero mu gihe cyo kuryama ibintu dushobora guhuriramo nabyo mu nzozi cyangwa se mu kuryama kwacu tujye kuganira ku ndoto duhura nazo izo ndoto zikaba zatugirira akamaro cyangwa se zikaba message zadufasha ese turitwara gute turavahe turajye turi mu biki turasuje bakunzi ba Umurimbo TV tubifurije kugubwa neza tubahaye karibu mugira amahoro y'Imana mugira umugisha mu ngo zanyu mugire urukundo mugire impuhwe mugire ibyiza byose biboneka mu muryango iterambere impamvu rero mvuga gutya nuko umuryango ari cyo kintu cya mbere cy'ingenzi abantu bakenera kugira ngo nyine babeho mu buzima bwiza iyo uri mu muryango mwiza byanga byakunda ubuzima bwawe buba bwiza iyo uri umuntu uvuka mu muryango mwiza ubumuntu mwiza abantu bakavuga bati nyine umuntu yararezwe iyo uri umugabo utaha mu rugo rurimo amahoro ituze urugo rwawe ari rwiza ubu mugabo mwiza ukabisangiza n'abandi iyo uri umugore ufite urugo rwiza bikugirira akamaro gakomeye cyane ukabaho wishimye ibintu bikagenda neza umuryango rero ni ikintu cy'ingenzi niyo mpamvu kwibanda ku muryango mu biganiro byacu tugenda dukora bitandukanye kugira ngo tugire ibintu byinshi tugenda tukoramo cyangwa se ibintu amakuru menshi tugenda tuvugaho muri ubu buryo bwo kwibukiranya kugirana inama ndetse no kugenda dufatanya mu tuntu tumwe na tumwe harimo ibyo guhugurana nibyo rero twibandaho niba uri mushyashya bwa niba ugize ku Umurimbo TV bwa mbere nawe rwose uhawe ikaze urakora subscribe hanyuma rero ujye ukurikirana ibiganiro byacu ubisharinge n'ahandi kugira ngo n'abandi bibagereho nge nitwa Sauda tujye kuganira rero mu buzima busanzwe mutubamo tugenda duhura n'ibintu byinshi mu muryango uyu munsi ntabwo turi buvuge ku bintu byerekeranye n'amabanga y'abashakanye ntabwo turi buvuge ku muti runaka ahubwo uyu munsi tugiye kuvuga ku bindi bintu ducamo mu buzima ariko biba bigomba kutumotiva cyangwa se biba bigomba kuduha imbaraga zo kumva yuko ubuzima bugenda neza kandi bukomeza ubwo muri bwa buryo kuko mu buzima bufite intego ufite aho uva ufite aho ujya ibintu byose ntabwo bikora mu kajagari gusa ibintu byose ubikora bifite intego cyangwa se ukabaho nyine nk'umuntu ufite umurongo Imana yahaye ubwenge ukabukoresha kugira ngo ubeho nyine mu buryo bwiza mu buryo bufite gahunda rero twirirwa mu buzima bwose dutekereza dukora tugenda tukagenda tubona ibintu bitandukanye ugahura n'umuntu akaguha message akakubwira ati ejo n'ejo bundi bizagenda gutya kanaka byagenze gutya na gutya cyangwa se imishinga yacu ibi gutya na gutya aho ni kumanywa mu kazi mukajya mu kazi mukagakora mu buri ubu buryo mukamenya amakuru menshi atandukanye yaba arayo turi kuvuga n'abandi bose baba bafite ibitangazamakuru bitandukanye bigenda bitanga inkuru zitandukanye ibyo byose ukabibona sawa ubwo ni ubuzima bwo kumanywa turi muri activity zo kumanywa turi guca mu bintu byose bitandukanye kuko turi kumanywa noneho tugeze ninjoro ninjoro tugiye kuryama turuhuke nitumara kuryama nubundi byanga byakunda hari ibintu biba bigomba kutubaho nyuma yuko twaryamye kuko ntago twapfuye turi bazima mu buzima bwose rero nk'uko uryama ukanabyuka kubera ko uri muzima haba hari ibintu bishobora kuba byakubaho Imana nyine bikikurinze kandi iba ishobora kuba hari ibintu yakemera ko bikubaho kubera ko ari ingirakamaro kuri wowe cyane kubera yuko yabipanze gutyo tujye kuvuga rero mu gihe cyo kuryama ibintu dushobora guhuriramo nabyo mu nzozi cyangwa se mu kuryama kwacu tujye kuganira ku ndoto duhura nazo izo ndoto zikaba zatugirira akamaro cyangwa se zikaba message zadufasha ese turitwara gute turavahe turajye turi mu biki ubuzima bwacu bumeze gute hari ikiganiro twakoze ubushize tuvuga ku bintu bitandukanye nabyo twari twabanje kwigaho ariko uyu munsi ibindi tubazaniye ni ibyo n'ubundi nabyo byatewe na comments abantu bagiye baduhariye impamvu mbabwira ngo mujye musharinga bino biganiro ahantu hatandukanye hanyuma rero mukore like mukore share mukore na comment tugende dusangira kuko nshobora kuvuga ikintu hano nawe ukaza ukanyunganira ugashyiramo ikindi muri bwa buryo bwo kunganira nawe nagisoma kikamfasha ko ejo n'ejo bundi kizagira ku bantu benshi murakoze reka dutangire rero tujye kuvuga ku ndoto zirimo n'ibyifuzo abantu batubajije natwe bituma tubifatira umwanya kurota ukama inka kurota inka muri rusange kurota ubuzima bwo ku ishuri
kurota uri umwarimu kurota inka nyine turavuga kunka amata hanyuma rero iminota nidukundira twongereho n'akantu kamwe kitwa cyangwa ikintu kitwa inzoka mu gihe uryamye ukarota ibi bintu biba bimeze gute biba bihatse iki kandi mwibuke ko twavuze yuko izi ndoto ni message ikuzanirwa ifite agaciro ku buzima bwawe ariko izi ndoto yari message ari ibintu rota kubera yuko wabitekereje wabyiriwemo ari ibintu rota kubera yuko ari byubamo nimba tuvuye urugero wagiye gusura inka zawe cyangwa se uri umushumba wazo cyangwa se uri umuntu nyine wirirwa uzifite iwawe kuba warota inka ntago bitangaje birashoboka ko ubwonko bwa buri kongera kugarura bya bindi bwiriwemo kare bibaho cyane ushobora kuba uri umunyeshuri wajya kuryama ukarota ibyo ku ishuri kuko nibwo buzima wiri ubamo nyine birashoboka cyane ndetse ushobora no kurota uri kunywa amata cyangwa se uri gukama byose bikaba bifitanye isano n'ibyo warurimo birashoboka ariko noneho ibyo bintu ntaho uhurira nabyo ntuheruka no ku ishuri imyaka 15 irashize ntuheruka mu nka imyaka ingahe irashize ibyo bintu iyo bije ku buzima bwawe uri kubirota tutangire tujye dukontrola indoto zacu hari giye hazamo message nziza y'agaciro imanika yikwereka yinyije muri ubu buryo rero mu busobanuro bw'inzozi cyangwa se bw'indoto tujye kubabwira kuri ibyo ngibyo karibu cyane izi ndoto zibimpamo cyane cyangwa se ziba zihatse message iyo uzirose mu ijoro hagati mu gicuku guhera saa 8 z'ijoro kuzamura tutangiye n'ikintu cya mbere cyo kurota amata uyanywa cyangwa se uyabona gusa bisobanuye ko uba ufite imibanire myiza n'abandi bantu kandi abo bantu nyine baba bakwifuriza neza mu iterambere ryawe icyo ni ikintu kimwe hanyuma icya kabiri rero ni ukurota ubuzima bw'ishuri ntuheruka ku ishuri ntugira gute ariko uri kurota uri kubona abanyeshuri benshi uri ku ishuri nyine uri kubona abanyeshuri benshi uri kubona ibintu by'ishuri hanyuma ibi ngibi bikaba bisobanura gucamo kw'imishinga yawe sibyo kandi no kubona ibyiza bigutunguye nyine kugenda ubona ibintu bitunguranye mu buzima bwawe kandi byiza bikunezeza ibi ngibi nyine ubusobanuro bw'izi nzozi zo kubona abanyeshuri benshi ku ishuri ni uko nguko nicyo ngicyo bisobanuye ni ukubona ibintu byiza bitunguranye mu buzima bwawe kandi bigasobanura n'iki nuko imishinga yawe igomba gucamo igihe icyo ari cyo cyose waba unanatunguwe bega bijye bibaho hari igihe kibaho rwose hari umuntu tuziranye yigeze kuba ari muri prizo muri gereza noneho DC yagiye muri gereza ari umuntu nyine n'ubundi uri aho ngaho w'umukene avuye muri gereza urumva noneho ni ukwiheba akavuga ati ndahera he ndava he ngehehe agiye kugira gutya Imana imukubita siriprize abona ikiraka atanatekerezaga cya miliyoni 10 ari umuntu utarigeze atunga na miliyoni na mbere hose kuva uwo munsi kugeza uwo munsi ubu ngubu ni umubosi tuziranye ubwo nyine sinamuvuga ariko nareba kino kiganiro azahita yumva yuko nuko nyine narabyifashishije iyo ni inkuru kandi impamo hanyuma rero ubwo ni ubuzima ni ibintu ushobora kubona bigutunguye nyine Imana igukorera siriprize mu buzima tubayemo twose tujye tuhora twiringiye Imana tunayisaba tunayizeye kuko isaha ku isaha ishaki ishobora gufungura imiryango yawe wowe waruzi yuko ifunze ibintu bigahita bikugendekera neza hanyuma rero ku kiru cya gatatu ni ukurota ubona inka nyinshi ariko wazibona ukumva uri kanze ukabona nyine biri kukubangamira birakuje niyo biteye ubwoba nyine biri kugukanga biri kuguhabura ibi bintu ni ukuvuga ngo bisobanura nyine ubigeragezo ibintu bibi mu buzima bwawe bisobanura nyine ibintu ubuzima bw'ubwoba ubuzima bukanganye ubuzima bushobora kuba burimo n'ibintu by'imyuka mibi nyine ubwo buzima uburimo rero muri iyo minsi ubu ugomba nyine gushaka ikintu wabikoraho ari ukwiyegereza Imana cyane kugira ngo igukurireho ibyo bintu nurota gutya uzamenye yuko ari ikimenyetso cyangwa se message ikwereka ko ibyo bintu ari bibi mu buzima bwawe cyane ndetse kurota inka ukabona inka nyinshi ukabona inka zigukikije ukabona inka kandi wazireba ukumva uri kanze iki ni ikintu cya gatatu hanyuma rero ikindi kintu cya kane ikindi kintu cya kane
ni ukuvuga ngo ni mu gihe hano twavuze uri ku ishuri wabonye abanyeshuri noneho reka tuvuge ku kintu wowe uri mwarimu none uri ku ishuri ari kure mwarimu noneho muri uko kuba uri mwarimu sorry pardon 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 yego kuba uri mwarimu ngo biba bisobanuye yuko uzagira ubukwe cyangwa se uzakora ibirori byiza abantu bishimiye birimo umugisha ibyo ngibyo nyine ubona nyine ngo uri umwarimu urimo abantu baguhanze amaso ubona buri muntu wese ashaka gusa nkaho ari wowe yabaza ibisubizo ibintu byose yumva ashaka ko ari wowe wabimuha nyine uri mwarimu uri kuyobora abo banyeshuri bose bisobanuye yuko ngo buzagira ubukwe bwiza cyangwa se uzagira ibirori byiza ejo hazaza cyangwa se isaha n'isaha ku munota umunota ku munota mu gihe ukiri mu buzima uzagira ibirori byiza ibyishimo mu buzima bwawe ariko bigaragarira muri ibyo birori hanyuma rero tukagera ku kintu cya nyuma cya gatanu aricyo cyitwa kurota ukama inka kurota ukama inka ntuziheruka ntuzikama ukarota uri kuzikama umva ibyo ngibyo ngo bivuga imigisha myinshi cyane nimba wararose gutya nimba ujya urota gutya ni ukuri umenye yuko mu buzima bwawe rwose ubeho wishimye wumve yuko imyaka yose waba ufite isaha ku isaha uzaba umuntu ukomeye ntabwo uzava ku isi udahuye n'imigisha yawe ibi ngibi rero ni ukuvuga ngo byari ibintu bitanu twabateguriye nibyo tuganiriyeho ubutaha tuzababwira ibindi ariko kurota ukama inka ni umugisha uteye ubwoba kubona nyine uri kubona uri kuzikama ni byiza cyane ngo ni imigisha nyine kandi ihambaye reka nk'uko twari twabivuze twari kongeraho n'akandi kantu kamwe twababwiye k'iki kerekeranye n'iki no ku nzoka inzoka ngenda nayanga cyane ndanayitinya rero no mu buzima no kuyivuga ubwabyo mba numva ntashaka kuyivugaho ariko abantu benshi bakunda kugira ibyago byo kurota iyi mvuna muheto y'inzoka inzoka ni ikintu rero cya gatandatu uzarota ukaba utamenya ubusobanuro bwacyo ariko gifite icyo gisobanuye kandi kinini cyane ni ukurota inzoka abantu benshi bajya bakunda kurota inzoka ariko nanone turavuga gace gatoya kuko inzoka ushobora kuzirota mu buryo bwagutse butandukanye hari abarota inzoka yabasanze ku gitanda hari abarota ngo inzoka ziri gutondagira ibikuta hari abarota inzoka ari kuyibona mu nzu hari abarota inzoka ari kuzibona ari inzoka nini nyine ni uburyo bwinshi butandukanye ushobora kurotamo izo nzoka ubu rero tugiye kuvuga ahangaha ni ukurota wowe uri kubona inzoka noneho byaba akarusho ukabona n'inzoka nyine zi ari nk'inzoka nka zirenze imwe zose ubona zimeze nk'aho ziri kuguhanga amaso cyangwa ziri mu nzira yawe ukabona nyine ntago uri kubona uko utambuka iki ngiki ni igisobanuro gihambaye gisobanura yuko ufite inshuti hafi ya zose ahubwo zawe ari abagambanyi bawe ubwo nyine uba wenda kuriganywa ikintu runaka bashobora kukugambanira bakaguhuguza ku bintu byawe runaka nyine baba bicara bakagupangira ibintu bitari byiza wowe udashobora kubimenya inzoka rero iyi ngiyi inzoka isobanura uburiganya mu buzima bwawe numbona ukunda kurota inzoka uzamenye icyo gukora uzamenye ko ugomba gutakambira imana cyane ukayibwira ikagukuriraho ikibi kikwitambitse icyo ari cyo cyose kandi kiboneka mu nshuti zawe za zindi za hafi aho ngaho hafi ku buryo ntutangara ashobora kuba ari umugore wawe umugabo wawe umuntu mubana mu nzu umuvandimwe wawe umuntu wawe wa hafi uwo ari we wese ashobora kuba agukorera uburiganya cyangwa se ibintu byo kugukambanira cyangwa gushaka kuguhuguza ibintu byawe cyangwa se n'ubuzima byose muri rusange imana ibarinde izi nzozi ukoresha eshatu cyangwa se izi ndoto ukoresha eshatu nubona uri guhura nazo uhuye n'iyo nzoka ntabwo uheruka guhura nayo ntiwarebye filime ngo uyibonemo hanyuma ukaryama ukarota iyo nzoka ariko nanone make sure ko ibi bintu ubirota mu masaha akuze y'ijoro hanyuma wamara no kubirota bikagukanga ku buryo ari hahandi ukanguka icyo kintu wari unakirimo ukanakibuka ukanagitekereza byose ukuntu byagendaga iriya bari mesaje ikomeye cyane
nurota ibintu wabikanguka ukumva wabyibagiwe byagiye itoke iriya ntago ari message yawe ni ibintu uba waciyemo nyine nk'indoto zikarangira imana ikazi kwibagiza kubwineza yawe ariko nubona imana yakwihoreye ugakomeza ubwonko bwawe bukibuka icyo kintu umenye ko icyo kintu ugomba kugifatira gahunda umenye ko icyo kintu ugomba kugifatira ukugiha umurongo kubera yuko ntago ari ibintu babyoroshye ni message imana bigira ngo wikebuke ugire ibyo uhindura umenye nyine wisubireho wisure ureke kwirara no kurangara hari ibintu nyine biri kugenda biri mu buzima bwawe byitambika tambika noneho bigatangira biza muri esinye ziza uryamye nyine muri cya gihe ubwonko bwawe bwaruhutse hanyuma ukabasha kubibona reka mbashimire niba nawe hari ibyo uzi uzajye muri comment utubwire turagusabye kugira ngo ubutaha tuzabisangize abandi hanyuma rero niba kandi bigufashije nabwo uzatubwire hanyuma rero nimba hari ibyo uri kubona biri kukubaho cyangwa se byakubayeho muri ibi ngibi byose yaba ibyiza cyangwa ibibi byose ubwo twakubwiye icyo ugomba gukora no kwitegura yuko ibyo bisubizo bije ugomba kubaho nyine umeze neza ibyo bibazo nabyo bije ugomba kurwana no kubirwanya wifashishije isengesho. Murakoze Imana ikomeze barinde naho ubutaha bye ndabakunda.